dukora amasengesho y'iminsi 3 muri groupe twabagamo y'ababyeyi. Tuyasojeje mushumba wacu arambwira ati Imana igukijije sida. Ati kandi ishyizeho iherezo ntuzongeye kunywa imiti. Nitwa Imbabazi Jacqueline, umudugudu w'Amataba, kagari ka Gatunga, umurenge wa Nduba. Ndi umubyeyi w'abana 4, Imana yagiriye neza. Nari ndwaye sida nyimara imyaka 17 n'umugabo wanjye arafunze. Ariko Imana ingirira neza ikama abana bazima batarwaye sida, tukabakurikirana. Abana banjye ngasanga ni bazima. Imana ikambwira ati nzagukiza sida kuko wamaze kumenya kandi ugakizwa neza. Ati nta kintu nashoboye kuko ndi hejuru ya byose. Imana ikambwira ati nzagukiza sida. Ati wowe wigira ikibazo ukomeze unywa imiti neza. Ati nzagukiza. Ndakomeza ndagenda nsenga nywa n'imiti. Ngakomeza ngenda nywa imiti, igihe kiragera rero dukora amasengesho y'iminsi 3 muri groupe twabagamo y'ababyeyi. Tuyasojeje mushumba wacu arambwira ati Imana igukijije sida. Ati kandi ishyizeho iherezo ntuzongeye kunywa imiti igabanya ubukana na bagiteri mu biveho. Naravuze nti Imana ishimwe nzamura icyubahiro. Ubwo no kuvuga ngo guhera uwo munsi nahise mvuga nti ngiye kureka imiti. Umubyeyi twari turi kumwe arambwira uti se nuyireka ejo nabyo bikaba ikibazo. Ati ubwo urumva bimeze gute? Ndavuga nti rero buriya Imana yivuze ibivuze. Narongeye ndirwanira buracya ndongera nywa bagiteri. Ibigabanya ubukana ndabyihorera. Mwe bagiteri ubwo no kuvuga ngo naragiye ndazikwa ndapfa burundu imbese nza kushiramo umwuka. Ubwo nibwo naje kuhamagara umwana numva umwuka washize ntiwamaye amazi yo kunywa. Umwana arayanzanira mbona kuka karaje. Hari umubyeyi munsi y'urugo arampamagara ngo yewe nguze ukuntu ndose ngo ndose. Imana ngo yarakubwiye ngo urirwanirira. Ngo ndose ivuga ngo ntuzongere kunywa imiti ya sida. Umubyeyi munsi y'inza bimbwiye ndavuga nti yewe ni nanjye nari mfuye ndumva iri kunzura ntibundi bushyashya sinzasubira kubinywa. Ubwo mpita mvuga nti guhera uyu munsi icyo Imana izajya imbwira nzajya ngikomeza kuko ivuze ijambo ryayo ibirivuze. Ubwo nahereye ukomaza amezi 6 yose ntanywa imiti. Nahise nyireka nyivaho. Ubwo nuko nshima Imana ko nakize sida kuko namaze kumenya ko Imana ifite amaboko maremare, maze kubona amezi 6 yose ashize ntanywa imiti ndabyihorera neza. Ndavuga nti nta kundi Imana igize ite irankijije. Na n'ubu rero sinywa imiti, nshima Imana y'amahoro yuko yanagize ute nakize. Urabyimvuye bakunza festival wenda mwagize ngo namakabya nkuru na magambo y'abanyamakuru, ariko kandi aya magambo murayumvisha aho Imana yabwiye uyu mubyeyi atingukije sida, kandi abavuga butumwa abanyamadini bagiye batandukanye bamubwiye ko akize sida kubyerekeranye n'amasengesho agiye akora hirya no hino. Ariko kandi ibyinshi tugiye kongera tubigarukeho muri kino kiganiro ubwo tugiye kongera kumubaza ibibazo. Mama, wagiye kwa muganga uripimisha ubona ko wakize sida? Maze kwakira neza ko maze ukwezi maze kwikira, naravuze nireka ngiye kwipimisha kuko numva icyo mushumba yambwiye ko ari ukuri. Naragiye kwa muganga ariko ntago ariho nafatiraga imiti. Jya ku bindi bitaro, ubwo nuko bamfata amaraso basanga ndi muzima. Ndavuga ni Imana y'amahoro ihabwa icyubahiro, ndigenda sinababwiye ko nari nyirwaye. Nuko bahise bameza agapapuro mpita nigendera, nshima Imana ndavuga ni Imana ihabwa icyubahiro. Ndikobereza kuva icyo gihe nyine nahise numva nojejwe nuko ndi muzima. Dusubiye inyuma gato yatwimbika mu kiganiro, ariko kandi wavuze uti nagiye kwa muganga barampima basanga koko indwara ya sida narayikize nk'umuntu wari urwaye sida. Waba waragiye ku bitaro bingahe cyangwa waba warahuye n'abaganga bangahe basuzuma indwara ya sida? Nahuye n'umuganga umwe w'ibitaro, niwe wampimye nyine. Ni ibitaro bimwe byonyine nagiyeho. Ntago wigize usubira ku bindi bitaro bigiye bitandukanye byibuze ngo barebe nk'inshuro 3 ngo barebe ko umubiri wawe umeze neza? Ntabyo, ni ibitaro bimwe byonyine nagiyeho n'umuganga umwe twahuye niwe wampimye aduha igisubizo n'abandi basore n'abandi bakobwa bari bahari. Nk'umuntu wari urwaye sida ariko kandi akabavuga uyu muntu arwaye cyane indwara itazakira, bavuga ngo nanjye hari igihe
Imana yantabarura ejo cyangwa ejo bundi ukimara kubona ko ubuzima bwawe buvuye mu kaga bugiye handi hantu wabyitwaye mute? nahise nishima cyane bikomeye, ndavuga nti Imana yambuzeho kera ko nzakira sida, ikajya imbwira umugabo nawe ikamubwira ati nzabagirira neza, abana banjye nkabona ari bazima baho nanjye nzakira. Ariko umaze kumva ko maze gukira sida naravuze ngo nta kindi kintu nakora uretse kuvugira Imana, nkavuga ko Yesu yankijije sida maze igihe kirekire nyirwaye, kama abana bazima, nta kindi nzakora uretse kuvugira Imana ko Imana ifite amaboko maremare. Hari umunyarwanda uri Iburengerazuba, Iburasirazuba, Amajyepfo, Amajyaruguru ndetse n'umujyi wa Kigali, ariko kandi hari n'isi yose idukurikiranye muri rusange ashobora kwibaza ngo uyu mubyeyi yarwaye sida mu huye mwaka ayimaranye imyaka ingahe? Sida wayimaranye imyaka ingahe yanduye ryari? Umwaka ntabwo mwibuka ariko nari nyimaranye imyaka 17. Imyaka 17 urwaye sida, ariko umwana wawe mukuru afite imyaka ingahe? Afite imyaka 14. Bivuze ngo umwana wawe yasanze mu myaka 3 waranduye sida, ariko kandi uwo mwana we abo bana bakurikiranye uko ari 4 bose ni bazima? Bose ni bazima. Wabajyanye kwa muganga barabapima? Bose ni bazima barabapimye. Hanyuma twimika muri kino kiganiro kandi hari abantu barwaye sida, barwaye indwara zigiye zitandukanye, umutima ndetse n'izindi zitajya zikira, ariko kandi bakaba nabo bari mu masengesho, bari mu bwami bw'Imana bavuga bati natwe turasenga, turabakristo, turaririmba, turasenga, turababwiriza butumwa mu mpande zigiye zitandukanye. Urababwira iki nk'umuntu wakoreye ibitangaza Imana ikaba yaramutabaruye, ikaba yaragutabaruye, ukaba warakize indwara ya sida mu gihe wari witeguye ko ugiye gupfa ukajya mu ijuru cyangwa se ukajya ahandi abakristo bajya bavuga ngo ni mu muriro? Ndambabwira ko basenga Imana, gusenga kuko ari byo bya mbere. Imana ni inyembaraga kuko ntabwo nari nzi ko nayikira, numvaga narihebye nkavuga ngo nta kintu kizanyica uretse sida. N'indwara yose yazaga numvaga ko ari igiye guhita inyica kandi yenda atari n'indwara, ari malaria atari sida. Ni ikintu cya mbere no gusenga kuko Imana ari inyembaraga. Nababwira gusenga. Mu bimenyetso tugiye twumva ku maradiyo ndetse n'abandi bantu bagiye batandukanye bagenda batubwira uko sida yandura cyangwa se n'ibyuririzi bigenda bikomoka kuri sida, bivuze ngo ni indwara zigeze zurira kuri sida, ku ndwara ya sida. Ariko kandi mbere yaho gatoya twinjiye mu kiganiro dusubiye inyuma gatoya, watubwiye uti nari ndwaye sida, hari icyuririzi na kimwe cyajya kigufata byibuze ukavuga uti nanjye hari igihe ino ndwara ikomoka kuri ino yazanyica? Nahuraga n'icyuririzi. Hari igihe umunsi umwe nabaga ntagiye kwa muganga, umugabo afunze, kuko iyo nabaga ntagiye umugabo atarafungwa we yajyaga yakabimfatira. Ariko igihe kimwe amaze gufungwa hari igihe narwara nimbona ungirayo ninjye kuzana imiti none nkazajya ejo. Ubwo rero ugasanga mpuye n'icyuririzi, nkagenda nka diyara, nkagenda nkananirwa. Mbese niba nikoreraga injerekani 5 cyangwa 7 mvoma ikiziba, nirongere kwikorera 2, nkikorera 1 yonyine, intege zikaba nkeya. Subi inyuma gato biratubwiye ati hari igihe narwaraga indwara zigiye zitandukanye, ariko kandi nkaba mbona zampitana. Ubu ngubu izo ndwara ntago zikiza ngo zigufate wumve ko ari indwara idasanzwe? Ntabwo zikibaho. Nsigaye mba numva nkomeye, nta kibazo. Hanyuma dusubiye inyuma gato yaravuze ati narasenze Imana, njya mu masengesho, Imana irankiza. Ugereranyije uko wasengaga kera n'uko ubu ngubu usenga, ubona aho usenga cyane ni hehe? Ubonaho wumva ko Imana ikwegereye cyane ukumva uri kumwe n'Imana ni igihe ki? Ni mbere y'uko wari urwaye sida, ni nyuma y'uko wari ukize sida? Numva Imana yanjye ari uko maze kuyikira. Numva cyane kuko namaze kuyikira, numva najya nongera amasengesho nakoraga, najya nyongera, nkabona mbese mbonye message ikanyohereza ku muntu ikambwira uti genda umuhumurize, mubwire imbaraga zanjye, mubwire ko wanayikize, ati nta kintu nagusigiye ku isi, ati nakubwiye ko uzajya ugenda ugahumuriza abantu ko nagukijije sida. Nahise numva inyegereye cyane kuko yajyaga insura ikanyereka message ikanuma ku muntu, kambwira ngo ningende mubwire ngo Imana ni inyembaraga, nakize sida, ubu ndi muzima, naranywaga bagitimu nkanywa imiti igabanya ubukana. Mubwire mbese mukomeze mubwire ngo Imana ifite imbaraga zo gukiza abantu bose barwaye sida. Ubu nanjye narayikize. Hanyuma dusubiye inyuma gato tubona ku bipapuro bigemeranutse ku muhanda cyangwa se ahandi hantu ku mavuriro agiye atandukanye, hariho ibipapuro bivuga ngo kwirinda sida, bakakubwira uburyo umuntu agomba kwirinda sida, gukoresha agakingirizo ndetse no kwifata, cyangwa se byakunanira ugakoresha agakingirizo. Hanyuma ubu ngubu nk'umuntu wakize sida, ariko kandi abandi banyarwanda bakaba bagikomeje bari mu busambanyi hirya no hino, barimo gukora ibintu bigiye bitandukanye mu kugira ngo wenda bibatere kwandura sida, urababwira iki kukurikiranye kino kinyamakuru? Mbabwira kwirinda, kandi
kwirinda, mbabwira kwirinda, kandi n'abayirwaye nkababwira gusenga kuko n'ubundi bashobora gukira kuko amaboko y'Imana ari maremare, bagasenga bumva ko kwizera kwabo bafite ko bakigejeje uwo munsi n'iyo saha bazakira. hanyuma twimika muri kino kiganiro umubyeyi ufite abana ariko kandi harimo abahungu hari n'abakobwa, ndabeshya? Abakobwa barimo n'umuhungu arimo. ubu ngubu indwara ya sida yakugezeho ariko ugirirwa ubuntu, Imana iravuga ati mubyeyi wanjye mu gihe ugikomeza urugendo rwo gusenga ubwiriza abantu uvuga ubutumwa bugiye butandukanye, nanjye ngukije sida kugira ngo ukomeze ubwo butumwa, ariko kandi ufite abana barimo kubyiruka, u Rwanda rutezeho amaboko ndetse nabo bakigirira umumaro. Urabagenza ute muri kino gihe tubona abana bari kugenda bajya mu biyobyabwenge ariko kandi bakajya no mu busambanyi, kugira ngo abana bawe ejo nabo bazigirire umumaro ariko kandi bagirire n'igihugu cyacu umumaro, bazateze u Rwanda imbere? Mbagira inama yo kwirinda, nkababwira nti mujye mwirinda, ntimukajye mugira ikintu cyo kwitwara nabi kugira ngo mutazahura n'ubusambanyi bukabatera sida, cyangwa se nkababwira nti mujye musenga mwirinde kugira ngo Imana igire ute ibahe imbaraga zo kwirinda, dore ibihe bimeze nabi, abana bari hano hanze barabashuka, mwirinde ntihazagire umuntu ubashuka ngo abasambanye, mwirinde kandi mujye munagira ute munasenga kugira ngo Imana ibahe ubwenge bwo kwirinda, mbese mudahura n'abagizi ba nabi bakaboshya ngo mu busambanyi. Nkababwira nti mujye mwigumira ahantu hamwe, mutuze musenge Imana kugira ngo Imana yonyine ibarinde sida, kuko nimurwara sida Imana ntabwo izemera ko mugira ute muba abana bazima, izabacyura mwipfire. Dusubiye inyuma gato ariko kandi watubwiye ngo uri umukristo wenda mu idini rigiye ritandukanye, ariko kandi hari abanyarwanda bagukurikiye isi yose muri rusange dukurikiranye, bashobora kwibaza ngo uyu mubyeyi yasengeraga muri ihe dini, kugira ngo n'abandi bantu basenga bavuge ngo iri dini cyangwa se iri torero rifite ingufu, rifite umugambi Imana yarihamagariye kugira ngo rikize abanyarwanda, rikize abakristo muri rusange. Nakiriye ADEPR igihe Kabatsinda, niho nabatirijwe mu mazi menshi, usibye ko nari narimutse nyine ni muri ADEPR ya Nyacyonga, ariko aho nabatirijwe ni muri ADEPR ya gihe Kabatsinda, ni naho mbese Imana yambwiriye isezerano ry'uko izankiza sida. Twimika muri kino kiganiro kandi wavuze ngo hari umupasiteri wakubwiye ngo ukize sida, ukize indwara ya sida, ariko kandi ntiwabyemera nawe ukomeza gusenga, ariko kandi uravuga ngo nanjye kugira ngo mbyemere ko nakize sida reka njye ku bitaro binyegere kuri hopitali se cyangwa se ku kigo nderabuzima bampime barebe ko sida cyangwa se iyo ndwara nanduye nayikize. Uwo mupasiteri waraje uramubwira uti wakize sida cyangwa ntabwo wabimubwiye? Uwo mushumba narabimubwiye, namubwiye nti Imana ikwambika imbaraga, komeze iguhe n'amavuta, ati ibyo wambwiye nasanze ari byo, Imana ishimwe mu gihugu cyo mu ijuru nakize sida. Hanyuma kubwira ngo iki? Arambwira ngo ese wari wapinze kuzi ko amaboko yayo ari maremare kuba ugejeje icyo gihe siyo? Ati ntugapinge, Imana ifite amaboko maremare. Ati wirwaniye ujya kwa muganga kubera iki? Ndavuga ni ntacyo bitwaye, nuko gusa nagira ngo nanjye numve ko mbese nongeye kumva hari ibindi ibyiringiro biri mu mubiri. Arambwira ati nukuri ntacyo bitwaye, ati ngiye kugusengera ikuzanira ibyo kurya, amaraso ya originali, ati kandi cya kabiri ati ukomeze ugire ute, ati ukiranuke n'abana bawe, ati Imana izabaha ibyo kurya, ati ntacyo bitwaye rwose, Imana yagukije sida. Ubu pasiteri wakubwiye ko wakize sida ntabwo turi kumwe, ariko kandi azabona kino kiganiro twagiranye kugira ngo navuge ngo nanjye nakoze umurimo w'Imana, Imana impa imbaraga, mbasha kugirirwa imbaraga, uyu mubyeyi ndamusengera akira sida. Ubu muri kano kanya urabwira iki pasiteri wawe wakubwiye ko ukize sida ariko kandi tukaba tutari kumwe hano muri kino kiganiro? Ubu ngewe ndamubwira ko ngewe Imana ifite amaboko maremare, ngiye kuvugira Yesu wankijije sida maze imyaka 17 akama abana 4 bazima. Numva gusa mvuga nti ngewe ngiye kuvugira Imana, mbese nsengere n'abantu kugira ngo nabo n'abazirwaye bakire, nkomeze mbese mbe umunyamasengesho nsengera igihugu cy'u Rwanda, mbese kugira ngo abantu barimo bose bazirwaye bumve ko amaboko y'Imana ari maremare bazakira, kandi banirinde bumve ko Imana ifite imbaraga zo kurinda no gukiza. Ubu turi hano twimika muri kino kiganiro, hari abanyarwanda hari n'abandi bari mu mahanga bagiye batandukanye, ariko kandi banduye indwara ya sida, bategereje ko bazajya babona umuti, bategereje ko hazaboneka n'urukingo rwa burundu ruvura indwara ya sida, ariko kandi nta cyizere gihari yuko umuti wa sida uzaboneka burundu, ariko kandi bakaba biteguye ko bazapfa bakajya mu ijuru abandi bakajya mu muriro. Urababwira iki kano kanya duhagararanye turi kumwe hano kuri kino kiganiro? Ndababwira gusenga, no abazirwaye basenga Imana kandi bagire kwizera
kuko Imana yabarinze bakaba bagejeje ku isaha ikazana imiti bakaba bari kuyinywa. Ni Imana ifite imbaraga, abatazirwaye nabo birinde kugira ngo badahura n'icyaha cye, mbese kugira ngo batandura iyo sida birinde, ariko Imana ifite imbaraga. Abatazirwaye birinde, abazirwaye nabo bumve ko mbese bazakira cyane, basenge kuko gusenga nibyo bya mbere. Niyo usenze Imana irakubohora ikagukiza uburwayi, ibubona ko mbese ibyo urambiwe nabyo irabirambirwa. Iyo ubonye ko bukomeye nayo iragukiza. Twimika muri kino kiganiro ababwiriza butumwa, ariko kandi hari n'abahanuzi muri rusange nk'uko pasiteri yaguhanuriye ngo ujye gukira indwara ya sida, ariko hari n'abahanuzi bagiye batandukanye mu mpande zigiye zitandukanye bahanura ibintu bigiye bitandukanye. Abahanuzi muri rusange ubwo twimbitse muri kino kiganiro urabashimira ute, urababwira ute kugira ngo nabo babone ko imirimo yabo ikora ibitangaza? Mbabwira ko mbese bongera ibihe byo gusenga, kuko gusenga iminsi 3 narayisenze ayo masengesho ntarya ntanywa, byatumye nkiri iyo sida. Mbese nari gukira n'ubundi, ariko byatumye imishurira irambwira ati uyu munsi nkizeho iherezo. Bakongera ibihe byo gusenga, bakongera amasengesho. Niba basengaga rimwe bagasenga kabiri, wasengaga 3 agasenga 4. Ibihe byo gusenga nibyo byatumye mbasha kugira ngo menye iyerekwa ryanjye ko uwo munsi nakize sida. Amasengesho bakongera mbese amasengesho, bakomeza basenga binginga Imana. Ngayo ngukora abakunzi ba Face TV muramabure ko nzabagezaho byinshi bitandukanye, ariko kandi noneho mwiyumviye ubuhamya, mwiyumviye ko Imana ikora ibitangaza. Abanyamasengesho, abanyamadini mu nkiko zigiye zitandukanye mwumvishe uko Imana ikora ibitangaza. Turagira ngo rero mwongere amasengesho kugira ngo Imana ikomeze ikora ibitangaza, cyane cyane ko akora ibitangaza kuri uyu mubyeyi. Mu myaka 17 yari amaze arwaye sida, ariko kandi aza kuyikira, ndetse ubu ngubu yagiye kwa muganga aripimisha asanga indwara ya sida yarayikize. Ubwo avuga ati Mana wankora ibitangaza, Mana wangiriye neza, Mana ndagushima, Mana nzagusenga igihe nkibashije kuba ndiho, kugira ngo nanjye nkore ibitangaza, nanjye nsakaza izina ryawe, kugira ngo igihe Imana izantabarukira nanjye izavuga ko nakoze ibitangaza mu gihe nanjye Imana yankijije indwara ya sida. Mushobora kwibaza byinshi bitandukanye no mukibaza ngo umubyeyi atuye he, ariko kandi ndagira mbamenyeshe ko ari mu karere ka Gasabo mu murenge wa Nduba. Ariko kandi ntiwagiye gukanda subscribe kuri ya channel kugira ngo ibiganiro ndetse n'amakuru n'ibindi ngenda bategura bye bageraho 5 kuri 5.